Reka nizere ko mumeze neza nshuti mwese mukunda mukanakurikirana amakuru platform ya Kivu News TV ikomeza kubategurira igitondo cyiza n'ubutumva amasaha y'igitondo gicamunsi cyiza n'ubutumva amasaha gicamunsi umugoroba mwiza n'ubutumva amasaha y'umugoroba biraze guterwa n'ingenga bihe ndetse n'agacuherereyemo birumvikana mbahani ikaze ku makuru yacu agezwe uyu munsi aho tujye gukomeza ku ngingo nyinshi ziri kuvugwa ndetse n'ibitangazwa hirya no hino mwisi turahera kubiri kuvugwa mu burasirazuba bwo hagati dukurikize ibivugwa mu Burayi ndetse n'ibitangazwa muri kano karere ka Afrika y'urasirazuba duherereyemo bashimira cyane mu byukuri abamaze gukora subscribe ndetse namwe mutarayikora ariko musanzwe mukunda ibikorwa byacu mbabwira ku mwanya ruyu ijya ari iki kugira ngo uruhererekane rw'amakuru n'ibiganiro nk'ibi aho biva bikagera ujye ubasha kugenda ubibonera ku gihe nabatindiye rero reka twanzike by'umwihariko turahera kubiri kuvugwa mu burasirazuba bwo hagati na kindi kiri kuvugwa nibijyanye no kongera kwigaragara kwa Yahya Sinwari aho byari bimaze iminsi bihwihwiswa ko yishwe nibyavuzwe mu bitangazamakuru bitandukanye mu isi ibikomeye ndetse n'ibidakomeye ubwo ndabara ibitangazamakuru bivugira za leta ndetse n'ibindi byigenga byatangaje inkuru byemeza ko Yahya Sinwari yaba yarishwe ariko mu minsi mike ishize asa nkongeye gutungurana ndetse Hamas irerura yemeza ko uyu Yahya Sinwari wasimbuye Ismail Haniyeh nawe urupfu rwo rutavugwaho rumwe turubuze kubigarukaho mu kiganiro cyacu gikurikira amakuru yemeza ko uyu Ismail Haniyeh yaba yarishwe ku mupango w'igihugu cya Iran isi yongingo nyamukuru tujye kuganira ahubwo reka nkubwire ko Yahya Sinwari ndetse n'uwitwa Ismail Khan umusirikare mukuru mu gisirikare cya Iran bivugwa ko yiciwe mu bitero Beirut byagabwe bigabwe n'igisirikare kirwanira mu kirere cya Israel ababomba ari bazima ndetse bogeye gukoza isoni igice cy'iteravive cyangwa se ubutegetsi burangajwe imbere na ministre w'intebe Benjamin Netanyahu ni mugihe kandi ababarizwa mu nzego zo hejuru mu mutekano muri Israel abarimo Eli Ehud wigeze kuba ministre w'intebe w'iki gihugu abarimo Mohesh ndetse n'abandi benshi bakoze mu nzego za Mossad ndetse n'ababaye mu nzego nkuru z'ubutegetsi yewe kugeza kuri Naftali Bennett wabaye ministre w'intebe vubaha ari we yaje kurera mu ngata Benjamin Netanyahu ababombi barifuza ko Israheli ihana yihanukiriye igihugu cya Iran by'umwihariko ngo bakaba bifuza ko amariba ya petrol ndetse na nuclear facilities za Iran zose ziraswaho Putin yasabiye gutabwa muri yombi mu ruzinduko rudasanzwe afite mu gace ka Turkmenistan iki ni igice cyahoze mu bumwe bw'abasoviyete cyane ko amateka agaragaza ko ubwami bw'abarusiya bwiyometseho kano gace ahagana mu 1881 ubwo nyina aba Bolsheviki bari bayoboye igisa nk'ahari Burayi bwo hagati akaba ariko bafashe kano gace kitwa Turkmen mu ibyo bihe ariko ubu kino gihugu cya Turkmenistan kikaba cyarahoze mu bumwe bw'abasoviyete president w'Uburusiya Vladimir Putin ariyo nabonye Kiev batumyeho ku ntumwa zabo ndetse banatangaza ko bibaye byiza Turkmenistan yata muri yombi president w'Urusiya Vladimir Putin sibyo gusa turagaruka kuri za operation zitandukanye zikomeje kubera hirya no hino ku mirongo y'imbere mu rugamba ku gihugu cya Ukraine ndetse no muri Liban birumvikana hose turaza kunyuzayo zimwe mu mboni zacu turatunge turoshi tubabwira uko bihagaze n'uko bimeze kugeza akuru reka nze rero twinjire muri kintu kiganiro nta gutinda reka twinjire mu kiganiro cyacu nkubwira cyangwa se duhera kuri kuvugwa mu gice cy'urasirazuba bwo hagati na kindi kiri kuvugwa ni Yahya Sinwari wigeze kuyobora ibikorwa bya Hamas muri Gaza Strip ku gihe cy'ubuyobozi bwa Ismail Haniyeh utavugwaho rumwe nawe wiciwe Tehran mu gihugu cya Iran Yahya Sinwari harashize iminsi itari mike bivugwa ko yaba yarishwe ariko Hamas irarucira rumira yinda kugira icyo ibitangazaho n'abategetsi b'iteravive nago babyeruye ngo babyemeze ariko bitangazamakuru nka Times of Israel, Jerusalem Post ndetse n'ibindi bikomeye mu isi byaje bikomoza kuri ingingo bitangaza ndetse binemeza ko uyu Yahya Sinwari ndetse n'uwitwa Ismail Khan aba babarishwe mu bitero bikomeye byagabwe mu byerekezo bigiye bitandukanye habe muri Liban ndetse no muri Gaza Strip aho Hamas isanzwe ikorera ibikorwa byayo bya gisirikare bijyanye n'ingingo kandi z'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zifite ukuboko mu iyicwa ry'aba bayobozi cyangwa se bano bategetsi bakuru nabyo byagiye bivugwaho kenshi ndetse bigenda binagarukwaho mu buryo bwihariye cyane
nubwo ukuboko kwa Amerika kubijyanye n'ubufasha baha Israheli bagenda babuhakana aho ibihugu bimwe na bimwe byo mu Burayi ibihugu birimo mu Bufaransa nabyo byagiye byumvikana birangurura binasaba ko ubufasha buhabwa Israheli cyangwa se zimwe mu ntwaro zitangwa zakoreshwa mu buryo buri fair buboneye butarimo kwivugana ndetse no kwica ubuzima bw'abaturage muri Gaza Strip ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye n'ingingo kareta vuga rumwe ku bugome abazayoniste bakomeje gukurira abanyepalestine nk'uko n'ubundi barebera hafi ibibera mu burasirazuba bwo hagati bakomeje kugenda babishimangira ndetse banabigarukaho mu buryo bwihariye cyane kugeza kuri ubukana n'iki kiri kuvugwa nibigiye n'ibyaha by'inambara Israel iri gukora mu byerekezo bigiye bitandukanye n'urugamba kandi barwambukije rujyana muri Liban mu gice cy'amajyepfo ya Liban hakomeje ibitero by'ingabo zo ku butaka za Israel ibitero kandi bikomatanyije n'ibikomeje kumvikana West Bank bigaruka muri Gaza Strip ndetse na misile za hato na hato ziraswasana muri Yemen n'ibindi byerekezo ari nako hategerejwe ikitwa igitero karundura gishobora kugabwa kuri leta ya Iran itehira nabo bakemeza ko barangamiye cyangwa se biteguriye gukora ibishoboka byose mu gihe baba bagabweho ibitero nk'ibi uku guhererekanya amagambo hagati ya Tehran ndetse na Tel Aviv nibyo bireberwa hafi hagaruka ikikango cy'uko isi muri rusange yongeye kugira ibihe by'ubwoba bukomeye by'uko ashobora kwaduka intambara kandi iremereye hamaze iminsi bivugwa ko leta ya Iran yaba ibitse intwaro kirimbuzi akaba nayo mpamvu igaragaza kwidakanzwe n'intambara kuko usubiye inyuma ho gato 2023 ubwo abategetsi bitehera bemeraga gusesa amasezerano ndetse bo nugwagarika urugendo bari barimo rucura intwaro kirimbuzi nago higeze habaho cyangwa se higeze agaragazwa umupango wihariye uko ibyo bagezeho ibyo bari bamaze kugeraho byagombaga gusenywa icyo nicyo rero kimwe giherwaho cyuko byange bikunde Iran yaba yarakomeje iyi nzira process yo gukora arme nucléaire ndetse ngo bakaba banazifite akaba nayo mpamvu badakanzwe nuko igihugu cya Israel nacyo gikunze kuvuga ko kizarimbura bitangaje bariya ndetse kinavuga ko nane ntwaro kirimbuza hari gifite ariko kandi hakibazwa uko gishobora bino bihugu byombi bishobora guhangarana nta bushobozi bwimbitse byibitseho muri rusange ibyo kuba kwa Yahya Sinwari ndetse n'uyu muyobozi mukuru wo muri Israel ni kimwe no mu bintu byateje icyo nakita operation imaze igihe kitari gito ibaye kuko operation yiswe True Promise kabiri ni gitero cyagabwe tariki ya mbere z'ukwakira gikozwe n'ubutegetsi bwa Iran babikorera mu mijyi itandukanye irimo Tel Aviv ndetse na Yerusalemu n'ibitero kandi byagiye binibasira ibigo bikomeye bya gisirikare bya Israel amakuru nuko Iron Dome twagiye tubigarukaho mu ngingo zacu zatambutse Iron Dome yananiwe gusenya guhagarika ndetse no gufata zino misile zose kugeza kuri ubu ngubu rero nta kindi kiri kuvugwa cyangwa se nta kindi kigarukwaho nuko uru rupfu Iran yabeshye kiri guhorera bano ba Yahya Sinwari Haniye ndetse na Ibrahim Raisi bitigeze bivugwaho rumwe byose mu by'ukuri kugeza kuri ubu ngubu bamaze kuba bigaragara cyangwa se birerekanwa ko bano bategetsi bose bombi baba ari bazima birumvikana reka tuhave twigarukire gato dusubire mu Burayi Putin yageze muri Turkmenistan Ukraine isaba ko atabwa muri yombi Minisitiri w'ububanyi n'amahanga ya Ukraine yasabye igihugu cya Turkmenistan guta muri yombi Perezida Vladimir Putin w'u Rusiya uri mu ruzinduko muri kiriya gihugu mu rwego rwo kubahiriza icyemezo cy'urukiko mpuzamahanga manabya kwa cumi kwakira nibwo iyi minisiteri yasohoye itangazo isaba Turkmenistan kudaha ikaze perezida w'u Rusiya Putin yibutse ko urukiko mpuzamahanga manabyaha rwamukiriye impapuro zimuta muri yombi Putin yageze muri Turkmenistan kuri uyu wa gatanu mu ruzinduko rw'akazi aho azanitabira kandi inama mpuzamahanga igamije cyangwa se ifite insanganyamatsiko igira iti isano hagati y'ibihe n'umuco shingiro amahoro ndetse n'iterambere ni inama igamije guha icyubahiro umwanditsi akaba n'umusizi w'umunyaturkmenistan Maktuk Fragi umaze igihe cy'imyaka 30 yose yitabye Imana ibi siyo ngingo nyamukuru ahubwo Perezida Putin mu ngendo nyeya ari kugira mu bihugu byo mu Burayi muri uyu mwaka cyane ko atari Turkmenistan asuye gusa yasuye Mongolia asura n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye bigerageje igihugu cy'u Burusiya yagiye asabirwa kenshi ko yatabwa muri yombi bitewe n'impapuro yashyiriweho zimushinza ibyaha by'intambara akorera muri Ukraine we kugeza ubu agishimangira ko
ari ibikorwa bya gisirikare arimo atari ibyaha by'intambara ndetse akanamaganira kure abatekereza ko ari mu bwicanyi nk'ubwo akemeza ko ibikorwa arimo ari za operation zitandukanye zigamije kurengera ubuzima bw'abaturage birumvikana bw'abanya Ukraine ariko by'umwihariko abakoresha ururimi rw'Ikirusiya bari biganje mu bice by'Uburasirazuba bwo ndabari na Radombas ni mu turere twa Luhansk ndetse na Donetsk mu gihe kandi n'ubundi Perezida w'Uburusiya nawe yakura akura ibirenge bye mu nyubako ifata ibyemezo bya mbere cyangwa se ofisi ya Kremlin nako Perezida Zelensky nawe ari kuzenguruka ibihugu byo mu Burayi yifuza ubufasha yahabwa bwo kugira ngo arebe ko yahagarika bicyo dushobora kwita cyangwa se icyo twavuga ko ku rundi ruhande cyangwa se ku ruhande rumwe ari ubushobozi bw'igisirikare cy'Uburusiya ashize iminsi mike yigamba kurasa ububiko bw'Uburusiya Bryansky ndetse ngakanahasenyera drone zo mu bwoko bwa Shahed zisaga 400 ngaho ibingibi bidahagije aracyakeneye ubwirinzi bwo mu kirere nako atambuka mu bihugu bitandukanye ibihugu mu Bufaransa ubwongereza bwemereye ubufasha Ukraine bw'ubutasi n'ibindi ibi byose ngo akeneye kwirukanka mu bindi bihugu kugira ngo nibura n'abafata ibyemezo by'ukinambara ishobora kuba yarangira babifate hari icyo igihugu cye cya Ukraine kimaze kugeraho kuko n'ubundi bivugwa cyangwa se bitangazwa ko uko byamera kose uko biri bugende President Donald J. Trump mu Republican binahabwa unahabwa amahirwe ko yazegukana manda yo kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gihe azaba agiye ku ntebe y'ubutegetsi hari Washington byange bikundi intambara igomba kuba ishyirwaho akadomo rero bikavugwa ko byange bikunde cyangwa se uko bihagaze kugeza kuri ubu ngo hari gushakishwa imbaraga zose Zelensky ari gukoresha imbaraga zose kugira ngo intambara inahagarikwa izahagarikwa hari cyo afite mu bubiko bwo ndavuga ku bijyanye n'intwaro ashobora kwifashisha ndetse no gukangurira ibindi bihugu kugana no kwisunga Ukraine maze kuba kubuhanganye mu gisirikare intambara yatumye bitekerezaho ku buhangange bwabo mu buryo navuga ko bukomeye kandi budasanzwe byose bikaba biri gukorwa mu mujyo n'ubundi wo kongera kureba ko bahuriza hamwe mu mbaraga zigamije gukomeza gusenya ubushobozi bw'Uburusiya ariko ku bufatanye n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ni byinshi bivugwa rero ku ngingo zigiye zitandukanye mu by'ukuri byose biba biri bugaruke ku makuru nayo yimbitse abera hirya no hino mu isi ni politiki mpuzamahanga nayo ikomoza cyane kuba biri kuvugwa imbere mu bihugu aho tuterayo imboni cyangwa se tubagerayo mu by'ukuri tukababwira uko bihagaze nuko biba bimeze muri rusange rero mbashimire mwese mudahwema kugaragaza ko muri kumwe natwe mu makuru n'ibiganiro byacu abatera commentaire ndetse n'abakomeza kudufasha mu buryo umwe cyangwa se ubundi mwese mu by'ukuri mbabwire ko dukomeje kwishimira cyangwa se uruhare rwanyu muri rusange ari ingenzi kuri twe reka nsoze mbabwira ko umuyobozi mukuru wa OMS nitangaza shyize hanze mu kanya ni Tedros Adhanom Ghebreyesus ya kiwi bihugu byashyize amananiza y'ingendo no gukumira ubucuruzi kubera icyorezo cya mabaga ndetse na monkeypox yavuze ko ikihutirwa ubu ari ugushyira imbaraga ku bufatanye bugamije gukumira indwara no kuyirinda abandi hagendewe ku nama zatanzwe n'inzobere asa nk'ugaragaza ko atari icyorezo mu by'ukuri cyagatumye ibihugu bisa nk'aho bifungira amayira ibindi ni inkuru nziza tutari kubura kugarukaho cyangwa se gukomoza ubundi rero Imana ibarinde.